Murakoze cyane. Twahuye mu nama yo kutangiza uno mushinga ku mugaragaro, aho twatumiye abafatanyabikorwa batandukanye muri uyu mushinga kugira ngo baduhe ibitekerezo nyuma yo kubereka ibikubiyemo, ariko no dusangire ibitekerezo kugira ngo umushinga uzashyirwe mu bikorwa neza, bityo uzatanga umusaruro witezwe ndetse ukaba wanarenga. Ni umushinga uzafasha abaturage guhangana n'imihindagurikire mibi y'ikirere. Ni ikibazo gikomeye, ni ikibazo ureba iyo witegereje ku isi yose kiriho, wakwitegereza ugasanga igihugu nacyo gifite iyo kibazo, kirahura n'izo ngaruka, ndetse no mu baturage mu ngo muri rusange urabibona ko hari ikibazo cy'imihindagurikire mibi y'ikirere, hari ingaruka z'imihindagurikire mibi y'ikirere. Rero uyu mushinga uje gutanga umusanzu mu gufasha abaturage guhangana n'imihindagurikire mibi y'ikirere. Muri mukomoje kuri ibyo bibazo muvuga ko byatangiye kugaragara mu ngo, ubwo muranabikomozaho mutubwire ese hano Nyamagabe by'umwihariko muri ya mirenge muzakoreramo ni izihe ngaruka mwabonye zihinduka ry'ibihe koko ziri mu baturage zihari mugiye gukemura? Murakoze cyane. Ingaruka ziterwa n'imihindagurikire mibi y'ikirere ni nyinshi kandi zigaragaza. Iyo urebye imvura n'izuba igihe bigwira byakagombye kugwira cyangwa kuva, mu gihe tuzi mu myaka yashize hagenda haba impinduka, imvura iragwa mu mpeshyi ikagwa ari nyinshi, igihe cy'ihinga ahubwo aba tukibonera izuba, bivuze ngo bya bihe byarahindutse, bityo bikaba bigira n'ingaruka ku musaruro w'ubuhinzi n'ubworozi. Niyo mpamvu rero iyo ni ingaruka ya mbere. Ya kabiri tubona izisuri tugenda tunabibonera uko inzuzi ziba zisa, zatangiye kuba nk'icyondo, ni ikimenyetso cyerekana ko isuri irimo igenda. Ifumbire kandi bikagaragaza ko irimo inatwara n'ifumbire n'ubutaka bufumbiye. Harimo ingaruka nyinshi, hari n'aho abaturage bakwereka hari amariba mu kabande yakamye, kandi imbere mu minsi ishize yarakoreshwaga, n'abaturage ubwabo bagenda bakwereka ingaruka nyinshi zatewe n'imihindagurikire mibi y'ikirere. Aha rero numva nta wabyirengagiza, ingaruka z'imihindagurikire mibi y'ikirere zirigaragaza, ahubwo ni ukureba ngo twafatanya gute, buri wese atanga umusanzu we gute kugira ngo duhangane n'imihindagurikire mibi y'ikirere, kuko niho tugomba gushyira imbaraga. Birashoboka ko nta bushobozi tuzagira bwo guhagarika ako kanya imihindagurikire mibi y'ikirere, ahubwo icyo twakora ni ukubaka ubudahangarwa kugira ngo n'imihindagurikire mibi y'ikirere niza isange twarubatse ubwo budahangarwa, twarubatse nka sisiteme ituma tugerageza kubaho ndetse hariho n'imihindagurikire mibi y'ikirere. Muri uko kubaka ubwo budahangarwa muzakoramo iki? Wenda nigeze kumva muvuga ko hari ibiti bizaterwa, ubwo murabitubwira, mutubwire n'ubwoko bwabyo n'ibindi bikorwa muri rusange mugende mubimenshoninga cyangwa se mubigaragaza. Murakoze cyane. Ikintu cya mbere tuzakora ni ukwigisha n'ibiganiro n'abaturage ku bintu bijyanye n'imihindagurikire mibi y'ikirere. Hari ubumenyi bafite, ariko ubwo bumenyi iyo habaho kubiganira havamo ikintu gikomeye cyo kwiyemeza. Abaturage bakavuga bakahita bagara buryo burya cya kinini ikibazo, kandi hari n'icyo twakora ubwacu. Aho rero urwo rugendo turarugendana n'abaturage bagakora ikarita igaragaza ibyo bibazo, ndetse bagakora na gahunda y'ibikorwa, ndetse bagahita bakora n'ikarita igaragaza nyuma y'ibyo bikorwa nimara gukorwa ko bazaba bameze, bita nka vision map. Nyuma ya gahunda y'ibikorwa nimara gushyirwa mu bikorwa uko bazaba bameze. Aho rero muri gahunda y'ibyo igenabikorwa ni naho
dushaka gushyira imbaraga cyane kuko niho hagara abaturage bagaragaza ibikorwa bo bashoboye kwikorera mu maboko yabo bice mu miganda bice mu zindi gahunda ariko noneho akagira n'ubundi bwoko bw'ibikorwa umushinga uzabunganiramo ariko akagira n'ibindi bikorwa biba bikeneye ubuvugizi kandi dushima n'abayobozi ko bavuze bati rwose turahari turahari kugira ngo nibyo binini bitazaba byakozwe n'abaturage bitazaba byakozwe na n'umushinga natwe turi tayari yo kugira umusanzu dutanga rero iyo ni bwo buryo dukoresha kugira ngo abaturage bagire ubumenyi ku mihindagurikire mibi y'ikirere cyo ni gice cya mbere duha n'agaciro ubumenyi kugira ubumenyi kandi wumvise ko hari n'abantu bize bakarangiza kaminuza ariko batarumva neza ikibazo cy'imihindagurikire mibi y'ikirere urugendo dukorana n'abaturage abahinzi ariko n'abandi bafatanya bikorwa kugira ngo iki kintu kigende cyumvikana kurusha nyuma mwabonye harimo ibiti bivangwa n'imyaka ndetse n'imbuto zarenga 180 ratuzibanda ku magereveria turaje barayakunda ariko tuzashyira n'imbaraga mu bindi biti bivangwa n'imyaka byiza harimo za resena za kaliandra tubishyiremo imbaraga tubikangurira abaturage kuko bifite umumaro munini byo bigaburira amatungo bitanga ifumbire bifite akamaro kanini ariko tuzagerageza kubikangurira abaturage ntibumve ko greveri ari cyo giti bashyiramo imbaraga gusa cyane ko buri ibyo biti bindi bifite undi mumaro greveri itagira ahandi n'ibiti by'imbuto zavuka turaje barazifuje cyane zibanguriye ibinyomoro n'amapapayi n'ibindi by'imbuto bishobora ko bizagira uruhare mu mirire ariko tuzagira no tuzashyira imbaraga no mu biti biri mu nzira yo gucika harimo imisave tuza akamaro k'umusave ni imivumu nubwo bizaba ari ibiti bike ariko nabyo tuzabishyiramo imbaraga kuko birimo biracika kandi bifite umumaro harimo gufasha abaturage kubona rondereza ndetse banagize uruhare mu gukora n'ubwo bumenyi bakabusigarana harimo ibigega bifata amazi y'imvura y'amazi yateraga ibibazo akaba yabyara ibisubizo agakoreshwa mu turima tw'igikoni ndetse n'indi mirimo yo mu rugo tutayirengagije harimo nk'uko nabivuze ya gahunda y'ibikorwa y'abaturage tuzagira uruhare mu kubunganira kwishyira mu bikorwa rero harimo n'ibikorwa bindi muri makeya biza bisubiza byunganira umuturage guhangana n'imihindagurikire mibi y'ikirere tuzashyira imbaraga mu mbuto zihangana n'imihindagurikire mibi y'ikirere hari imigozi y'ibijumba ikize kuri vitamine A imyaya y'imboga imbuto z'imyumbati bitewe n'ibyo bazahitamo kugira ngo tushyire imbaraga muri bya bihingwa byihanganira ya mihindagurikire mibi y'ikirere ndagira ngo munyibutse mu cyongereza izina ry'umushinga izina ry'umushinga munagenekereze mu kinyarwanda ni mushinga ki mu kinyarwanda ubwo mwahita munatubwira kuki mwahisemo gukora uyu mushinga kuki mutatekereje indi mishinga runaka ifasha abaturage kuki mwahisemo uyu mushinga ubwo murahera kuri icyo cy'izina ryawo n'izina murakoze umushinga duterwamo inkunga n'ikigega cy'abadage cyitwa iki cyangwa se International Climate Initiative noneho mu izina ry'umushinga tugenekereje mu kinyarwanda ni umushinga wo gufasha abaturage guhangana n'impindagurikire mibi y'ikirere twatekereje rero umushinga impamvu twawutekereje nuko natwe tubona ko ari ikibazo kandi ibikorwa birimo biza biri mu byerekezo bigari by'igihugu ndetse ukanagiye wanagera no muri komunote no mu baturage ugasanga ibyo bikorwa birakenewe koko
rero ikindi kandi no muri gahunda zacu zirambye nka IPFG ni cyerekezo dushyizemo imbaraga zo gutanga umusanzu mu guhangana n'imihindagurikire mibikirere. Ndajya mu nahite mumbwira IPFG IPFG yes mu magambo arambuye muntambwire icyo isanzwe ikora mu bikorwa byayo bisanzwe. Murakoze cyane. IPFG ni mu magambo arambuye ni initiative pour la promotion de la famille Dijar. Umuryango mu byukuri te ushishikajwe n'iterambere ry'umuryango, umugabo, umugore, umuhungu n'umukobwa. Usanzwe rero mu byukuri uteza imbere ubuhinzi n'ubworozi muri rusange, ariko unita ku mihindagurikire mibikirere, gutanga umusanzu gufasha abaturage guhangana n'imihindagurikire mibikirere. Ikindi urimo ni ubwo ndavuga mu nkingi dukoreramo, ni inkingi ya mbere. Ya kabiri no gufasha cyangwa kugabanya amakimbirane mu miryango, ndetse no kongera ubushobozi abagore n'urubyiruko. Noneho indi ni ugufatanya n'abaturage kongera uruhare mu bibakorerwa. Nibyo ngizo nkingi dukoreramo, ariko tukagenda tuzishyira mu bikorwa bikurikije n'umushinga twagiye tubona. Ni nayo mpamvu n'uyu nguyu twawugerageje kuwukora ugacamo, ariko uje no kudusubiza gushyira mu bikorwa strategic plan yacu twadufite. Yego. Nimba nibeshye, abo muzakorana abagenerwa ikorwanyu ni ngo 300. Yego. Ngo 300. Twebwe uko tubibona ni nako tubyumva iyi mishinga, uyu musanzu wo gutanga ugena ino guhangana n'imihindagurikire y'ikirere dukorana ahantu hato. Noneho uko tugenda tubona ubushobozi tukagenda twimuka niho ugenda ubona umusaruro. Okay. Ni munyibutsa amazina yanyu, munagira icyo musaba bari abagenerwa bikorwa banyu kugira ngo umushinga wanyu murabasaba iki kugira ngo umushinga wanyu bizagende neza nk'uko mwawuteguye. Murakoze. Nitwa Kanani Foster, ndi umuhuzabikorwa w'umuryango IPFG. Icyo twasaba abagenerwa bikorwa ari nabo bafatanya bikorwa b'ingenzi no gukomeza kubigira ibyabo, uruhare rwabo mushinga n'uwabo. Ibyo tuje kubafasha ni ukubaherekeza, ni ukubunganira, ariko mu by'ukuri uruhare runini ni urwabo, kandi biyemeje nk'uko babikurikiranye mu nama, biyemeje rwose kurutanga. Turi kumwe n'abagenerwabikorwa, turi kumwe n'abafatanyabikorwa, turi kumwe kuva umushinga utangiye kugera urangiye. Nta gushidikanya rero yuko umushinga tuzafatanya kandi ukagera ku ntego zawo. Murakoze cyane, turabashimiye. Murakoze namwe.